Ni ukuri maze kumva maze kunanirwa pe. Ze muganga tumuhamagare. Harya nimero ya muganga iherwa na kangahe? Herwa n'10. Ariko ibiganga by'iki gihe nabyo. Cyangwa uhamagare vuba vuba, ndumva umubabaro. Ubu se arapfa kudufata? Abadogiteri b'iki gihe urabazi. Alo? Karame kabiri. Ni muganga tuvugana? Ni ku muganga, je muganga uranyumva neza? Muga ni wa mugabo n'umugore baherutse kuva aho ngaho. Kavuga ko dutwite impanga. Ukavuga ko nyine umugore wanjye atwite impanga. Atwite impanga nyine babiri. Twageze mu rugo rero, kubera ko hariho gahunda yo kuringaniza kandi no gukuramo inda, mwe mwatubwiye ko byemewe ku bantu nyine badashoboye kurera uwo mwana. None twaratekereje dusanga bariya bana babiri nyine atwite nta kuntu wadukuriraho umwe, hanyuma noneho akazabyara undi waba usigaye nawe. Nguyu, reka bikwibwire. Ariko ushobora kureba bite? Muga, bimeze bite? Sawa. Mva muga, rwose wimwitarorije, njye rwose birambanga. Njya kumva nkumva umwana mwateye umugeri hariya, nkumva undi. Mva, si ko hari igihe mbura uko nsinzira. Abandi babuze abana, abandi babuze urubyaro. Oya, ariko mwavuze ko ari ukubyara abo dushoboye kurera. Ni ukuri ngiye gutwita babiri ndumva ntabishoboye. Ahubwo mwavuze yuko gukuramo inda biremewe mu gihe utayishaka. Njye ngiye kuza, umwana umwe umukuremo, nsigaranemo umwe. Igihe cyo kubyara nikigera nzabyara umwe kuko ariwe nshoboye kurera. Okay, ndabyumva neza. Iyi twabyumvikanye, umwana umwe niwe dushoboye kurera, babiri nta bushobozi bwabo dufite. Ko bimeze pe. Kano kanya saa izi ngizi ngiye kumwohereza, umwana umwe umudukurireho, hanyuma undi usigaye aba ari we nyine tuzabyara kuko niwe dufitiye ubushobozi. Tubwira ahubwo, birakunda cyane? Ntabwo bikunda, kuko njyewe umugore wanjye ameze nabi. Mva mu Ndakubaje, ndi kukubwira ngo Ndakumva muga. ibintu birakunda kumukuramo umwe, hagasigara aho umundi, urumva? Aha nibyo nashakaga rero. Bana wumve nyine, mugomba kwitwaza miliyoni 5, kandi uwo mwana nimukuramo nzamwitwaza. Miliyoni 5? Miliyoni 5 si ubwo ni iziki? Ariko mwagiye mutanga serivisi nk'abaganga. Umva muga, ibi ngibi turabirambiwe. Miliyoni 5 umwe akamwitwarira? Ibi ngibi ntabwo bibaho. Eh, Mbese miliyoni 5 uzamurera. Ariko zi turaza kumwikurira. Turamwikuriramo.